Bite se? Si ngiye ugutumye ku muhanda, uje kunsuhuza kubera iki? Ni njye ugutumye? Nkukumbuye, nari nkukumbuye. Nkumbuye. Izo bite zazi zo mu masere ya buri kanya rero. Scene ya 40. Ego. Mood, action. Teta. Mwaje. Mwiriwe. Meze neza. Kutari wese kuza kunshorera wakiye. Bagiye gukomeza ubuntu. Utubaga twaraje ubuye. Uretse ariko mbona muri kwihuta. Okay. Action. Teta. Meze neza. Meze neza. Ya makuru. Meza. Ko hari Kuramo akaboko k'ikigongo. Rekera gutya wowe. Subira inyuma gatoya. Njye n'umugaruke. Yani namenya yaturutse. Arume, vuga n'izina ryiwe. Reka ndabibona. Mood, action. Uyu mwana arasa n'ubona ari nabonye umunsi yaje kunshorera. Nifashe ku mutwe. Aca ndamubwira ati yitwa Keren. Gutyo wifashe. Mood, action. Ndamubwira ati yitwa Keren. Aca yikanga. Mood, action. Yitwa Keren. Si ubwo nk'ubwo ibyo muba murimo ni ibi muravuga action, mwanze akaba ari mwebwe muvuga. Muraho? Yego. Bite? Ni sawa. Twakubaza gatoya. Nta kibazo, ariko ndihuta. Nashakaga kukubaza, uri uwo muri iyi karitsiye? Baramubona, tugende ho. Ndarushye pe. Tujye kuruhuka. Igihe twahereye igitondo cyose kugeza aya masaha n'uru ruzuba, nta n'ikintu turakoza mu kanwa. Wakwajya ureka kwigira urucucu, urandebera igihe uba wahereye n'ubwo butesi bwawe buda. Vamo mwana. Ngwino. Hagarara neza mwana. Nta bindi harya tuvuga, twarangije. Garuka wari uhagaze. Nta bintu wendaga kumbaza? Nibyo dutegereje ngo scene irangire. Nanjye ubu ndumva arimo arayirangiza ntwara, kandi numva wagira ngo ntiyarangiye. Action. Kuki? Mood, action. Frank kaniyibutse. Arumeri. Wari umaze ibidemo kunama nibyo, none se ubundi iyi Maze n'ejo bundi yaranamuherekeje. Ngo Ndakubajije, wabyibagiwe ibyo wagombaga kumbaza? Ubundi si ibyo wagombaga kumbaza wabyibagiwe? Kabari ngoro iminota 10. Nawe tugende ubu, twahagaze byarangiye. Babaye kahise nari ndende. Ese bikora umunota umwe. Mwumva mbabwire, mugira amagambo pe. Ready? Scene ya 53 iri mood. Ko bikujyanye kure cyane se, Kere? Ntacyo. Nkireba hasi ntabwo ari bubimbazeho, arabibona gusa ariko nta kintu ari bumubwire. Wowe urahita umuhamagara, nindeba hasi uhita umuhamagara, sibyo? Komeza ubimbwire. Ndakubwira ibya musubiremo ibya Sonia. Oya, wenda wavuga ati wowe ntibizakubangamire, uzagenda umumenyera. Mood, action. 54 yanakumvise ko nayizi. Okay. Ya 54. Iki cyayi muri kukinywa cyahoze? Kimwe cyahoze. Ko muri gusoma mwagira ngo ni akarikeri mani. None se nyine si gishyushye? Kandi mumvaneho amagambo yo gusuhuzanya hano rwose, ikiganiro mwagitangiye kare. Okay, ubwo Suhuzanya rwose, utuntu two muri filime abantu baza basuhuzanya buri kanya. Nyine ikibazo Yahoranye. buri umwe ari gufata itasi agahita agira ukagira ngo ni Kandi munywe akarikeri. Fresh nk'aho bishyushye. Nta wahushyeho nta. Kandi uze guhita uvuga ati iki cyayi ko kiryoshye. Rero nari kumwera mu Nubwo yahise itasi kiba yahise gishyushye. yihutira kumbwira ngo wagitetse. Oya, barabanza bivuge uko kiryoshye. Uhita uzibara rero. Ariko niba kibara nkuru. Uhita uzibara abantu kumbwira ko icyayi kiryoshye. Nyine kibazo sheri. None usa andi makuru. Nuko se mwavuga mugahita mwumva? Uzi amagambo mujya kumvugaho? Ni menshi. Ngo ni menshi, ntabwo baba basomye. Se mwasomye? Oya. Oya, twabanje Sha. gutera story kugira Njyewe ngo ndahita mvuga. twinjiremo. Njyewe Yewe, wibuke wizinjiramo hano. Wibuke ko njyewe, wibuke ko ari ngitari no Kamubwire kubanza aho script ngaho. ukuntu wayitubwiye. Abantu bari kongorera. Barekeye. In mood. Action. Kera ni gute? Ni sawa chérie, wavuye yose? Navuyeyo munyisize hanze. Yarayiryamyemo. None se wowe ko ntabwo wamenya ubwenge ngo uhindukire uhite Mpinduki ndiyangiye hariya niho bari kumfatira. Haleluya. None se ubundi muraguma mureba igikuta cyangwa murahindukira? Dukomeze ndi kubyumva, ndahita mpindukira, nabyumvishije, ntabwo nanabyitayeho. Vuga wowe wa mwana we, sinzi ukuntu umeze. Kera ni umva ngufitiye inkuru. Biteze. Bite se ubu si njyewe ugutumye ku muhanda uje kunsuhuza kubera iki? Ni njye ugutumye. Nari ngukumbuye. Nkumbuye. Izo bite zazi zo mu masere ya buri kanya rero. Nuko uriya mudiye pasetse ako kantu ko gusigana kari ingenzi. Kari gucuruza. Aho kubita biswi y'umutwe. Ariko teta, urumva ukuntu urugo mwaruteruye, uzi ko mwabujije abaturanyi umutekano neza neza. Niki cyabaye hano? Niki cyabaye hano? Iki? None si uko yumbiwe kandi twavuze ko turi Aho uzi iki ngiki? Uri guseka iki ngo natetse? Nanjye bakimbwira cyane. Bari inyuma ya kamera. Okay. Nanjye Amera mukimbwira. kureba. Arumeri we na Soni. Ni zimwe za nyuma. Action. Nikora hano ko mwabyutse musakuza, habaye iki? Action. Bikise ko kuseka wantuze. Neza mutabwira ibyo mvuga. Nibyo uvuga se ugiye guhaguruka uri kumbwira ngo urananiwe. Soni akaza. Ndahora naniwe amana yanjye. Rega urananiwe. Action. Ariko nageze hano sinigeze mbona dutangira. Okay. Action. Ariko nageze hano sinigeze mbona mama. Umva mama ashaka. Ako basi wambabarira ukanumva pe. Kureba ukanumva. Oya, uje ntaho ahubwo witeguye ko nta n'umuntu. Hano muzi ko nta muntu urimo. Muraza. Ngwino umubwira ati mbabarira unyumve. Njye ngomba no kumuza n'imbere gutya. Ngomba no kumuza imbere. None se ni bande barebana? Ni abandi twebwe. Mwebwe. Mwese murebana gutya nyine. Ndakubwiye dutegereze mubanze muvuga. Ese nta kuntu wadusinyana? Gute se ugomba dusinyana? Okay, ntacyo. Agiye gutangira sibyo? Mwe mubare 5. Arabasoje akantu. Nanjye nabasoje. Okay. Nuvuga shuri mubare. Ako David please wareka ariko wanjye. Twatinze. Tugire vuba. Uyu nguyu agiye gusoza tute tuzi. Gusa ubu ni uko twasubiramo. Umva si wowe tubwira David wambabariye please mbabarira. Ako David, please, wanyumva. Ako What's going on? Oya, aho nta kibazo. Ntabwicaje neza. Hanyuma rero buri muntu nafata akantu. Wari ugiye guhita uvuga. Mbese iyo telefone yawe. Subire hanze. Subire hanze mwana. Ubwo urumva wabikoze. Uraburikiza. Ubwo byazahura gute? Oya. Njyewe Njye banza ndafite. Action. Ese na n'ubu ntabwo ndamenya ikiri kubera. Ngira nakubwire nanjye. Ako kuki abahungu musigaye mwumva ko abakobwa ari twebwe twabirukanka inyuma? Ndumva iyo nkuru ikomeje kuntangaza. Kuko nyine wakomeje. Dena nawe se abahungu bawe. Twagiye. From scratch, from scratch. Dina nawe se abahungu wabamenye. Nuza wigire nka gutya. Kuko rega ntabwo turi abashiri. Ariko ndi kukwihomaho. Nta soni. Ntabwo unyemera ariko ngenda kwemera. Action.